bakunzi bacu nongeye kubasuhuza mukaba muri kumwe nanjye nsanze Muhire Alex aha kuri Yuhire. Nk'uko mwese mubizi, abagore benshi bakunda kugira ikintu cyo kubyimba ibirenge iyo batwite, ubwo ndi kuvuga ko bikunda kuza cyane cyane mu gihembwe cya kabiri, ubwo ndi kuvuga mu mezi atanu n'atandatu ariho bikunda kugaragara. Ugasanga babyimbye ibirenge, rimwe na rimwe babyimbye mu maso, rimwe na rimwe bakabyimba n'ibiganza. Nibyo tugiye kurebera hamwe muri ino video. Turaza kureba ese biterwa n'iki nyirizina, turebe n'ibintu bimwe na bimwe byakongera ibyago byo kuba wabyimba ibirenge. Ku kubyimba ibirenge mwese murabizi si buri gihe si uko ari byiza, hari n'igihe biba ari bibi. Turaza kurebera hamwe nanone ni ryari ugomba kumenya ko ibyo bintu ari ikibazo, ukaba wakihutira kujya kwa muganga. Turaza kurebera hamwe n'ibintu wakora kugira ngo ugabanye ibyago byo kuba wabyimba ibyo birenge cyangwa nimba byari bibyimbye bigire bite bigabanuke. Tutatinze mu magambo, ubundi kubyimba ibirenge kw'abagore akenshi bikunda guterwa n'uko mwese murabizi ko abagore iyo batwite amazi aba ari menshi mu mubiri wabo, niko bigomba kugenda kugira ngo umugore umwana we urumva ntabwo batwite wenyine, batwite n'aho umwana, kandi kugira ngo umubiri we unitegure kuko azagenda nyine umwana akura mu nda, urumva yitegura nyine ari nko kwakira utwita kwe. Ko kwiyongera kw'amazi mu mubiri kuriyongeraho cyane, ibyo bishobora gutuma ibirenge bibyimba. Nayo ni ikintu cya mbere gituma ibirenge bishobora kubyimba. Ikindi cya kabiri ni uko iyo nyababyeyi iri kugenda ikura, akenshi hari imitsi ikura amaraso mu maguru yazamura mu mutima, rero uwo twita inferior vena cava. Iyo ngiyo rero nyababyeyi iragenda ikayikompresa cyangwa ikayikanda, igatuma amaraso atazamuka neza ngo ajye mu mutima, bigatuma agumamo akireka mu maguru, bikaba byatuma amaraso ava mu mitsi akajya mu muturemangingo duturanye n'imitsi, ubwo bigatuma ubyimba amaguru. Hari ibintu rero bishobora kukongerera ibyago byo kuba wowe umugore utwite wabyimba ibirenge. Ibyo ngibyo nk'icya mbere harimo nko guhagarara cyangwa kwicara ahantu hamwe igihe kirekire. Kuba tukwishyura hamwe igihe kirekire cyangwa guhagarara hamwe igihe kirekire ahantu hamwe bishobora kukongera ibyago byo kubyimba ibirenge. Ikindi ni nko kuba uri ahantu hashyushye cyane. Ahantu hashyushye cyane nabyo bikongera ibyago byo kuba wabyimba ibirenge. Icya gatatu ni nko kunywa icyayi cyangwa kafeyine nyinshi cyane, nabyo byakongera ibyago byo kuba wabyimba ibirenge. Ikindi ni nko kurya ibiryo birimo umunyu mwinshi cyane. Ikindi ni nko kwambara imyenda igufashe cyane igakukanda, igatuma amaraso adatembera neza cyangwa adatembera neza mu mubiri, ibyo kongera ibyago byo kuba wabyimba ibirenge. Ikindi ni nko kugira tubyita potasiyumu nkeya iri mu maraso, nayo bikongerera ibyago byo kuba wabyimba ibirenge. Igihe rero uzatangira kugira amakenga y'uko kubyimba ibirenge kwawe umugore utwite byatangiye kuba ikibazo, ni igihe akenshi uzabona wenda ahantu ibirenge byimbye watangiye kumva ubabara nko mu mfundiko, ugatangira kubona amaguru yabyimbye, ukumva ukuguru kurashyushye. Icyo gihe dutekereza ko wagize ibyo twita divitsi cyangwa amaraso yatangiye kwifunda, ubwo urumva ni ibintu bibi cyane ko byakuviramo ibyago byinshi cyane, harimo n'uko ibyo bibumbe by'amaraso bishobora kujya mu mutima, bikajya mu bwonko, bikajya hose, bikajya no mu bihaha, bikaba byagutera ibyago byinshi cyane. Hano harimo n'icyago cyo kuba wapfa. Ikindi kizagutera impungenge ni nko kuba wabyimba ibirenge cyangwa mu maso cyangwa ibiganza mu buryo bwihuse, nyine ukuvuga ukabibona ibirenge byawe biri kubyimba cyane mu buryo bwihuse cyane. Icyo gihe nabyo ni bibi cyane, kuko dutekereza ko watangiye kugira icyo twita umuvuduko w'abagore batwite, tubyita preeclampsia. Urumva nimba wa mugore we ukabona ubyimba ibirenge mu buryo budasanzwe, ukabona n'ibiganza cyangwa n'amaso hano hafi y'amaso, icyo gihe tuzatekereza ko ushobora kuba ufite preeclampsia, nabyo kizaba ari igihe cyiza cyo kujya kwa muganga. Ikindi cya gatatu ni igihe ubona kubyimba ibirenge byazamutse bikarenga amavi. Iyo byarenze amavi nabyo
ni byiza kujya kwa muganga ngo barebe ibyo byose navuze hejuru ariyo uwo izo DVT cyangwa kwipfundika kw'amaraso kwipfundika kw'amaraso kwazanamo ibibumbe cyangwa utagize umuvuduko w'abagore batwite cyangwa ariyo twita kwita preeclampsia. Ibyo ni byiza ni kubimenya ko tujya kwa muganga. Rero ibintu wakora kugira ngo uko kubyimba ibirenge bigabanuke harimo icya mbere nk'uko twabibonye ugomba kwirinda guhagarara umwanya muremure cyangwa kwicara umwanya muremure ahantu hamwe urumva no gucishamo ukagendagenda ukirinda ibyo bintu byose. Ikindi cya gatatu cya kabiri ugomba gukora ni uko nimba uruhutse ugomba kuruhuka ariko ibirenge byawe ukagerageza kubizamura nyine kubizamura niba utivugura aryamye ibirenge byawe bigomba kuba biri hejuru wenda hejuru y'igihimba cyangwa hejuru nyine ugashyiraho umusego bikaba elevated cyangwa bikaba byigiye hejuru. Ikindi ni uko ugomba kuryamira ibumoso. Kuryamira ibumoso ku bagore batwite mwese birirwa bababwira niyo muri kwa muganga iyo mugiye kubyara ko ugomba kuryamira ibumoso. Kuryamira ibumoso bituma nyababyeyi yawe idakomeza gukompresa cyangwa gukanda wa mutsi uzamura ukura amaraso mu maguru bigatuma amaraso asubira mu mutima. Urumva nyine kuryamira ibumoso bizagufasha yuko amaraso azazamuka ava mu maguru nakomeze kwirekamo azamuke ajye mu mutima akomeze atembere neza. Ikindi ugomba gukora ni uko ugomba kwambara imyenda ikurekuye cyangwa inkweto zikurekuye kumva imyenda kuryo wumva uri comfortable wumva umeze neza nyine atari imyenda iguhambaye cyangwa inkweto ziguhambiye. Ikindi ugomba kumenya ni uko igihe wabyimba ibyo birenge ikindi ugomba gukora hari udusogisi twabugenewe abantu bajya bambara nyine twagufasha gukanda iriya mitsi cyangwa gukanda amaguru bikaba byagufasha gutuma adakomeza kwirekamo hari hasi cyawe amazi agatuma yajya mu mitsi bikaba bituma amazi ajya mu mitsi nyine akazamuka bisanzwe mu maraso. Ikindi ugomba gukora ni uko ugomba kurya ibintu birimo potasiyumu. Ubundi potasiyumu ni mu Kinyarwanda sinzi ukuntu babyita ariko navuga ko ari nk'imyunyu ngugu idufasha gutuma umutima ukora neza udufasha mu gutuma amakuru akwirakwira mu mubiri nk'umukozi wo kuba ubyumva buriya potasiyumu nayo ibigiramo uruhare. Rero nawe ni uku byagaragaye yuko nk'uko nababwiye mu bintu bishobora kugira ibyago uwo munyu ubaye mukeya bishobora gutuma ubyimba ibirenge. Rero kugira ngo ubyirinde no kurya ibintu birimo iyi potasiyumu ni byiza cyane. Mu bintu birimo potasiyumu wabona harimo nko kurya imineke cyane cyane imineke irimo potasiyumu nyinshi, kurya ibishyimbo, kurya ibijumba, kurya n'ibirayi. Ibyo bintu byose birimo potasiyumu biriye rwose bishobora kukugabanyiriza ibyago byo kuba wabyimba ibirenge. Ikindi ni ukugabanya kunywa kafeyine cyangwa kunywa cya kafeyine nyine. Ikindi cya nyuma wakora ni ugukora siporo regular exercise, gukora udusiporo turinganiye zitavunanye, kuko gukora siporo nyinshi cyane nazo zivunanye siporo byinshi cyane utwite nibyo bishobora kongera ibyago byo kugira gute byo kubyimba ibirenge. Umuntu ukora agasiporo kugendagenda udusiporo tworoheje nyine tw'abagore batwitse. Murakoze cyane mwari muri kumwe nanjye Nsanzumuhire Alexis nawe utaha. Murakoze.